Ça va Cassius? Amahoro, amahoro. Utuku. Umeze ute? Sawa sawa. Amakuru y'iminsi? Neza cyane. Ni karibu wa. Amakuru y'iminsi? Sawa sawa. Numvise ibyakubayeho rwose twari twaratangiye kubibagira. Nari mpfuye. Nzira iki se? Byagenze bite se? Urukundo man. Urukundo kabisa rwari rundangije. Umukobwa twahuriye ahantu mu kirori, duhita turamenyana, mfata number ye, nkomeza kumukunda. Sha, uko byagenze bajya kumfata, yarampamagaye kuri phone tu. Hari ahantu nshaka ko unsanga, nagushakaga cyane, ndagukumbuye cyane. Haguruka, hindukira, hindukira, haguruka, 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 icara hasi. Ahubwo uburyo navuyemo nabwo ni ibindi bitangaza by'Imana, kuko nabahaye amafaranga bashaka ko ngumana nabo. Nitugira amahirwe turamubona. Oya, humura, turamubona. Ntabwo umutipe yamundangiye, arabizi neza ko ari mu gace. Reka tujye kumushaka. Ya, turamubona kabisa, ibyizere tu. Nta handi twamukura. Ye, nguriya man! Ari hehe? Nguriya, nguriya! None se Cassius, ubona uwo mukobwa abiri inyuma ibyo bintu byose byakubayeho? Niwe wampamagaye, urabona, niyo mpamvu mukeka. Ngwino Jari, bigenze biti? Ngwino, nta kibazo. Uyu ni Cassius, ni umushuti wanjye. Eh, Sanyu. Ntukagire isoni nawe, ntukagire. Kakwega niba Sanyu ni umutekamutwe nawe ninakubwiraga. Cassius, oya. Uyu niwe twahoze kare tuvugana. Yitwa Runera. Ariko ubu tukubabaye uti Oya, ntabwo bishoboka. Uyu ni Ntabwo nakubwira bishoboka. Uyu bamwita umutekamutwe. Runera. Ni wa wundi Shari. wamvurikishije wangu. Shari, no. Oya man, ni Sanyu. Ntabwo ari Cassius, ntabwo Niwe ari- serious. Oya, ntabwo bishoboka. Niwe nakubwira umutekamutwe. Ntabwo bishoboka, ntabwo ari we. Ah, ntabwo witwa Sanyu? Sanyu ni impanga yanjye. Cassius, ibyo byihorere, ibyo byihorere, Ntabwo ndi Sanyu. ibyo byihorere kabisa. Cassius, icyo mbashije kubona ni uko wahamutse. Oya, man. Ibintu byose urabireba ukabyitiranya. None se mu by'ukuri umbwiye ko Sanyu ari umuvandimwe wawe, ari impanga yawe, none se hasigaye abaye? Umva, Sanyu natwe twaramubuze, twabuze irengero ryiwe. Sure? Ni ukuri kw'Imana, sinzi aho ntabwo yakubeshya. Ugura inshuti yawe utuko, ntabwo wambeshya. Niko bimeze. Ako gakobwa rero nagakunze se sha, mfite umukobwa unkunda, ariko rero nabwo nta yandi mahitamo nari mfite. Umukobwa twakundana kuva muri segonderi, turakundana. Nyuma yo kurangiza segonderi naje kugira ibyago, baramfunga kubera ibintu by'amafraude twari twakoze. Ndagaruka mvuye muri gereza nari mazemo imyaka igera muri 5. Urumva imyaka yari imaze kwikuba, imaze kuba myinshi. Ntangira mwibutsa ko twakundanaga, musaba yuko twakora n'ubukwe kugira ngo dushakane. Yarabanje aranyitegereza, aranseka kwera, areba ngo inzara zanjye, ambaza n'amafaranga nishuraga inzu. Icyo gihe nishuraga 7000, ngo bimubwire ngo ibyo 7000 ngo nta nubwo ngo byamukorera n'inzara, ngo nibagirwe ngo ibya kera segonderi. Imana iza gufata bya bintu byose irabihinduriza. Urumva yarabayeho neza, ameze neza. Imana ibihindurije, ni igihe waje kubaho neza. Imana yaje kuwuncira inzira, ngenda mbona amafaranga. Ahubwo noneho we ubwo yanyangaga yaje gukunda umuhungu, umutipe yamubeshe ngo ni umukire, baza aragera barabana. Uzi ubuzima babayeho? Ya mukobwa yaje kwisanga ari mu ntoki. Aho ubundi, ariko hano hantu ni mu cyaro, mana yanjye. Sha, ni weho cyangwa ntabwo ari wowe? Aha nahese. Ndebera ukuntu wabaye, ni ukuri. Yewe, ni urushako rubi, ni urushako rubi pe. Niyo mpamvu nabaye gutya, niyo mpamvu usa gutya. Mwa bakobwa mwe, muzashishoze mutazamera nkanjye. None se Tasha, uwo mugabo wawe byibura se afite akazi se? Yewe, birutwa nuko yaba atagafite akazi se, atazamenya basi n'agasukari k'abana, n'uwo munyu, ibintu byose ni njyewe ubyihingaho. Ndi wewe, uriya mugabo namusiga pe. Karase, namusiga se najya he? Abana banjye se nabajyana he? Ntabwo ari uko ubuzima bwagakwiye kugenda pe. Weho wamusiga keretse wenda uramutse ufite ikibazo ko utwite cyangwa se ufite ikindi kibazo, naho ubundi shwi. Muveho uze, uzabona undi ugukunda, gufatira abana neza kandi nawe akwiteho. Manuka gato. Nubwo biba bitoroshye gutandukana n'umugabo ufite abana. Reka ndabona musanze no ku muhanda umuvuna cumu. Umva, uretse ndaza kuza kuguhamagara duhurire kwa Kabarisa. So so. Dore ko tutakugenda. Ariko nk'aya masaha uri hano urimo urakora iki? Sombaza. Uyu niwe mugabo wawe? Umva nkubwire, ntabwo urugo rwacu ari urwo kugendwamo n'ababonetse bose. Ni ukuza mwandumbirije umugore, mwagize mute, mwabaye imburamukoro. Ubundi mwebwe hari ngo mugira cyangwa muracyaba iwanyu, mwirirwa aho ngaho muzerera, mwabuze ibyo mukora gusa. Wa mugore, zamuka namwe rero mumanuke, kandi sinyenyeye kuzongera no kubabona no mu rugo rwanyu. Ego kuma ndabona bikazima. Urugo ruraha. Mva wa mugore we keba nayo wowe uzangwaho ubivuga. Ubu ngubu ni sangahe? Kabaye umbaza isaha wa mugabo we. Ibanza utekereze igihe uba waviriye muri uru rugo n'ibyo uba wasizemo, ubone kuzajya uza umbaza isaha. Ndakurambiwe, ndakurambiwe inshuro 1000, ubyumve ubyiteho. Umva, uru rugo ndarugusigamo, ntabwo narujemo ngana gutya nsa gutya, nari inzobe yaka, none dore igikara wagira ngo ni njyewe. Naho ugeze mbaye akagabo, mubyaje abana bangahe? Aho rero ndagukubise rero mwene Kamari, siko bimeze?